barampembaga banki gakuraya hagasigara 65 nkishyura inzu Senkani y'i Kigali hakahita hasigara 15 imibare ikahitizamo ibihekane hari igihe ubara ntibivamo imibare ikaza ndagusengeye muri uyu mugoroba Imana ikuntere izina rijonjo mperuka gusura byari nk'ubwa gatatu ubundi buri vacances adusaba ko tumusura tugeze abona abana banjye ntibakubaganye tumaze ati pasi ko abana bawe batagikubagana mpita mubwira ngo ibyo babaga bareba hano batazi iwanjye byarahageze bageraga ku makaro bakahita bakuramo inkweto bakabanza bakayigaraguraho bakayareba none inzu yanjye yose ni amakaro no muri jaride arimo ntabwo bagikubaga amazi bari bazi kava kuri robine none baraka amazi bakanafasha agakombe bashyize ku kintu amazi aramanutse nka robine yahise azahita acurira aza aho amanukana nacyo ndamubwira ati hangane ntiwambwiye ko ngusura se nibwo yabibonye nyine ati mureka bimene mushumba abagiye muri toilette arayireba iyo twari iyo aho twakodeshaga hari zimwe za demarage murazizi bazita demarage agiye muri toilette arasangayo ni parikingi aravuga ati arayizenguruka arayireba ahita yicaramo wese yitsindagiramo niba uri n'umukanishi ujya ukanika kuvuga ngo yese ubwo urimo urafunga ibura izina rye niba urimo guteka akawunga ujya usonga uririmba tugiye iwacu utwara moto kanjye kamuri robo uvuga ati aba yesumishi utwara uririmba uhinduka amasengesho ugenda ari amasengesho kandi mbabwire iyo amasengesho abaye menshi arafata arafata agafata ku myenda akagera ku mubiri kugera no mu rwego agera mu maraso nigeze njya kubwiriza ahantu hamwe ibyumba nsanga amatano yatangiye ntago nari impazi mpageze umushumba umupasiteri we arasohoka ndamusunafite hari udushakoshi twigeze tuza tw'abavugabutumwa muri atwibutse dufite umukondo umuntu wabaga atagafite yabaga atari evangelisti wirwanagaho pakugize ukabonye ndibuka nanjye nari ngafite mbandaje n'inzara n'iki umuntu wishwe n'inzara rero arareba ukagira ngo ari kurunguruka uriya muntu ari guhengereza iki ntacyo ahengereza ari amaso yamenetse ari amaso yagize bite arimo arahengereza rero pasiteri barasohotse ahita asuze yambonye agashakoshi n'agakoti nyine kandi ubwo ikoti si njye wari uryambaye ryo ryari ri inyama abona ko naba ndi umuvugabutumwa nase niwe teuje ati niwe twe turi kuvugana ati arongera afata telefone arampamagara ngo arebe ko ari njye wicamara njye umuhagaze twaryamaga kuri sempi kwa muganga nahigiye ibintu bibiri mbere y'uko tuganira ijambo ry'imana sindi bubatindire rwose ubundi dutarame nahigiye ibintu bibiri ijambo rya mbere namenye ko ari aho abantu bose bagera bakareshya ushaka ube witwa porofeseri cyangwa dogiteri cyangwa umupilote hari aho ugera ukareshya n'umunyonzi hari icyumba kiba kwa muganga kibaho itara ry'umutuku imbere yacyo hanze uribona uri hanze nta mikino iyo ukinjiramo haza umuntu n'itaburiya akakubwira ngo kuramo imyenda nzi ko yabimbwiye nkahita nihagarara ngo n'ikabutura se noneho anyereka kananzi amvuga no mu izina ngo paste na wa wundi w'imbere ukuta bashyira koko wa mwana we nakuri
di pastori nta micino ushumba na rawo amafaranga tinjira araho ama etaje agarukira nashari mwasezeranye ngo muzatandukanwa n'urupfu nawe harahasigara akavuga kitirwarize mwana ugataho kandi mwana sezeranye ko muzatandukanwa ugaca bakakujyana reba gasigara nabonye ko ari abantu bareshya kiriya cyumba harimo igitanda kingana ukuntu narengiye kukurabura reka mbigire ibanga ntacyaba arangije mu Buhinde no mu Bwongereza n'icyabize Nyagatare ni bose baryama kuri kimwe kofi nayo wakwirwaho ntaye Ebawe jambo rya kabiri nyiraho kuri iryo rya mbere nahigi nasanze ara ibintu byose bisigara ari kukinjirana na Yesu kinjirana na Yesu nta telefone bagusigira ngo pipesheri oya usigarana na Yesu wenyine neno hari naho bambara karuvati rero hano ndabona mutazambara ariko utari mese yayidegaje oya nawe ndebera akagahungu we oya uri injiji uteranyijeho injiji bihwanye n'inzererezi twumvikane shumi twumvikane twumvikane wagakwa kaza umva nyirantuza we bikumva ntuza we buretse ubwo naherutse hano sinzi ikintu byancitse nababwira ngo ngiye gukorera kategori y'ikamyo ya se yo gutwara cyahoho ejo narayitsindiye ubu yiyongereye hanu barambaje ngariko pasteri iyo kategori ushaka ni iki ndababwira atariye muri ambasade y'abanyamerika hazi bikamyo bagashaka abasoferi batiba amavuta n'amapini hayita ngitsindira batuma ibyangombwa by'ubuhamya bw'ubukristo nanjye nkajyana icy'ubupasteri ariko haleluya badisi kandi si nibyo nge hari ikiri kubintera murimo wanjye ni ukuvuga ubutumwa ariko hari ikibintera data yari afite kategori zose kuva kuri A kugera kuri F zose nanjye ndashaka kaharuhukiye aho yibereye aharuhukiye aho umubiri we wibereye azajya avuga ngo nasize umugabo umuhungu wanjye ntiyabaye iki izina rya Nkurayija Tonest Gasongo nirizigere rigira gute lisimu ubu hagiyeho n'indi n'ejo bundi zeta niyandikisha shyireho indi Imana yamaye kumenya kubitwara ni nayo izama n'ubushobozi bwo kubyishyura nkazirundaho sikabaho ntajya avuga ati fite B fite C fite D fite E fite A erega byose byica abazimu ajya mbwira viye kariyo namurekeye ntayo nashye mushumba haguruka udushimire iyera yimuye imisozi mu izina rya Yesu amen murabizi ko nigeze nkora accident hashize umwaka n'amezi arindwi narayikoze mutimohoteye mwana mutimohoteye yakwepeye igari sanga aho ndi
iyiti nkubita ndi kuganira n'umuntu nyuma y'ivatira Imana yampaye nanjye Imana yampaye Karina E ariko nayise V witi mu rwego rwo kwicabaza nayise V witi kintu Imana iguhaye kitarimo amanyanga ujye ukita izina amanyanga arimo muri iriya Karina E irejejwe mutirangonga ndivuza neno haraho batavuye mu kirenge ntibamenya ko naho yahuri urya zanshuro zose nazaga hano nabaga ndi gushira n'arabari bazi ngo nizangendo zanje turiko ntago zari ingendo mwana nabaga ndi moshiriramo shiriramo najya kwa muganga bakambira ngo ningabanye ibiro ngo nishevire ngo hatinda gukira rero ngiye mu bindi bitaro muri Faisal niho babonye yukama gufuka yamana yatangiye kuvungagurika yangiritse uko bankoreraga kine ubwo niko bahangizaga bahita basaba ko bagomba kumbaga byihuse kuko ashobora kuzamo kanseri kuko yavungagurikiraga mu mubiri n'inyama zarangiye.